Kari ulele. Sha, stari. Siko wafuga. Umva yahereye kare sha ikubikubiku. Iri kugwa noneho nabi iri kugwa ikaza ikongera ikagenda. Ariko nawe rero useye uhindura ukambara ka kantu ze wari wambaye. Turibitenye niyo yanguriye. Ariko ntabwo nabyambaye. Ntabwo bashaka bamenya ko ngiye mu ruzinduko. Bari kunyoga runono bakamenya aho ngiye. Yego. Tese mugeni, mugeni. Kabaye. Ese urumva mbese ko kiranwa. Je suis un peu plus de temps. Fata. Quand j'ai vu que je suis la femme, je suis comme ça. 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 Je Tu as dit que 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 tu as dit que
Neza kuko gutomeye kwafasenga mu manenge nawe rige umeze nka mama. Baratereka? Habyo kwifatana byo kugira ute wowe umva. None ashaka bwo nujya kuza kugira amahe nyama teke ni fitte gubona ukuntunguye. Siko ngiye kumva umvure kuko mama. Siko banwa. Oya, ubundi nyine unwa gake gake nka buryo. Kabaramba nifitiye amafere ubwo se. Kagashyira mu kanwa kumviriza. Bande gutamaritiro. Borekera. Eh. Okay, ngo ndo musire. Eh kumviriza mu kanwa nyine kumva uburyo bwako. Doko rero nyine nagushakaga. Ari buri sanga ubwo nimburi butinde twa dufite n'ikintu kibagira gushya bacomeka. Eh kigari ko cyandakize n'itekagaho. Bakita gaze. Uracomeka ukita cyane ibiryo gukanya ukita bishye. Ubwo nyine aza kumbwira ntege. Imana kiziruka. Oh. Wewe kwagira igwari inzu irimo ibintu bikondesha biraki byamaza cyushye na gaze wowe wowe namaranje se kwibagira eh namaranje kandi wewe ako siko tutagiye kurya njye kugira ngo niho twakabaye twicaye ako bayicaye ari ufite ibi superi ibi serari eh ndabifite ahubwo bikaba cyarahase afunze na teremosi ibiki byose nuko nyine umva umugire rero ura nyine ndagushaka pe ana ko ari wo meza nka mama nyine amaze iminsi ifite ikibazo ariko nkabura umuntu mukuru wanjye nabwira ukuva nakagera muri uru rugo umugongo urandya n'ubwo nuko nkubonye kubwa ibyishimo nkahita ntwarwa ubundi urazikamera aha ngaha ukazamuka ukagera hano ukandya koko narafite se abantu bo mu gasharu barandoza bangirishya ari barandoga byanyobeye umutushaura umwana se mutuzakura ryari ibyo ngibyo wenda mbagiye nawe nyine nshaka kumwongo tubane mu nzu ariko nawe urabizi yuko nyine iyo umubiri ugize akantu gatuhinduraho ntako umugongo byabo none se ibyo ukora uko ukomeza umwe niko arabaza kiri umukobwa urumva hari ibintu byabyinjiye mu mubiri wawe hari ibisohoka mu mubiri wawe ibyo ni ibintu byose biba bigomba kugira ikintu bikwangiza ariko cyamubwiye kuganira kera arambwira ngo buriya umuntu w'umugeni abakwiye gukora imirimo mike kubera ko umugongo we ntabwo ukomeye tuyo nyine n'ibintu abatamenyereye ari gukora rero nagurwaye ubwo ni ibisanzwe reka jide rero bikubwiye kenshi ngiye naragukunze akunze urudashoboka rero kandi unyihanganire kubaho ndi kukubwira ugusuka ukaza nkigiye ndi kukubwira ukuri kandi ukuri kurafasha ukuri kurubaka kenshi ntabwo nagukura mu mutima uwo washyizemo ariko byibuze nangiye umwanya ujya ubumwe naje kandi nanjye ntabwo ngusaba kureka uwo anetuwuruvuga ntabwo ufite umutima umwe ntabwo nashyiramo abakobwa babiri prezijide wanyu mvise kumukunda kuba tuba turi kumwe bigutwaye iki ntacyo bintwaye ariko nyine kuba nagukinira nkaza kukureba mu rugo bigutwaye iki reka zari duhurira ha kwa kwini niho mfite icyo nasobanura n'umuntu yadusangana mfite icyo nasobanura niho iwanjye wabaje igize mu buyobozi iwawe se ninde muntu uhari ntoya si ngombwa rero tubireke ntabwo ibi bikabye ibintu biri kwiwe aratuntu biri kwishyiramo tudahari nimba unkunda njye nakunze undi kandi ndabizi ngo umeze nk'aho nawe abagukunda reka njye ntabwo musaba kumureka ibyo kunsaba ntibishoboka wansaba ikindi ariko icyo sibundeje kuko imbere wajyaga byibuze unazi ukamubira ubu ngubu kuki utakibikora tego na muzu nagusanze urabizi nta kintu wari kuguhobe nasanze wicaye ntumeze akaboko bisanzwe njye ntabigusabye we nabyo ubukeneye uba wumva ke purize ngansuhuze ndashaka kubyibuza tube duhagaze ubwo noneho uwo mugongo uri kundya ni ibyo bintu birimo ni ibisanzwe urumva ni ibisanzwe nawe nyine urabyumva reka nguhe urugero iyo ukandagiye mu ihu usa n'ubabara usa n'umara igihe ugera nyine wumva ubabara nawe urumva hari ibintu byakugiyemo utari uzi nicyo kibitera
ariko nyine uzamenyera uzamenyera bidatinze nyine umubiri uzagira ubimenyere bihangane gato urakoze uzagira nyine ubimenyere umbe nyine nibisanga ko ikintu cyose kiramenyerwa ari kiza kiramenyerwa n'ikibi kiramenyerwa sije kireke ibyo nibyiza da Je ne sais pas si tu es un homme. Uzamenyera kwa reka nguhe urugero nonese tuvuga nk'umuntu uzamuka ahantu kenshi saba bari hano se mu birenge yahatere cyo nyinshi se bikira tera cyubishuri mu kera makere ntubabaga baraga hano se nonese koze makere cyumwe nibikira uzamenya umve ni bisanzwe ndabara neza yitemuye we abanyo agire ka kunserereza mutuje ubaho umugabo dore imana yakushyize mu matata zahivana Turagukwiza ko umukobwa mugeze ubwami ariko ubwenge bwe bukebuka hamukura uramenye nashaka kugira njana kwitorera akubwira ati ngire ujye kumanagura ujye umubwira ati ndiyo bwana bimwe byine ndiyo bwana uri kumva ujye mwuba dore nka mama wawe ufite ugomba kuba aho umugabo na papa wawe urabize ko yakubereye wundi wundi ubaho umugabo umvise abako bakunda icyubahiro abako bakunda ibicyo umvise ujye umugabo uraryahake ubundi mwuba kandi ngo mu gitondo cyane rwose cyane cyangwa iyo ugiye kubyuka mu bibaza kese mbyuke yakubwira ngo byuka ukabyuka ariko ujya kwa kane ntakugenda akabuze ukaryama yego numvise yagiye kuri butegeze yagiye kurangura ariko nyine na kereka jojo umuntu wenyine ubizi nabibwiye nta wundi muntu ubizi nari cenda rumira ariko se papa araza kare mbanza amubwira gute nzambwire kutabizi nkere kuri fata Ewe, mba rwose ndanakongera n'abashaka. Iyi meta se, siko nari narangaye we. Ntumbwire ko nayabonye shirebure. Hoye, iyi meta rero ndayigira. Njya nyamba, ariko tujye rero nayibonye yanyica. Hari ikigabo cyenda cyagitangiye kujya kingenda nkajya nyambara ngo kitamenyera. Wajya kwiyambara kugira ngo bagire ngo nyine. Hari igihe nyambara nk'undi meta kubi. Ko reka abwira ngo tumwanzira agafata ambaye meta. Oya mama niyo ujye uhumura ewe ngaho ujya muri ibyo byo kubabara ubwo mbwira mutekere duki se nimba uri butinde firiti kamati ibirayi ukora agafiriti kenshi yego mana gisuruka mbe ngo usuze gute mbe kuguhubira umfashe neza Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne Je suis un peu plus de temps. Waruje kunsura ubwo arukihagera noneho uragiye gromwemo murasuzanye nagenda kare mbese bamagara nyine akazikara kantumwe sibyo kazi tasubi mugire umunsi mwiza
Akakanya wibagije inshuro zingahe mpora nkubwira ngo waretse Jide uzi neza ko Jide yifitiye umukunzi wari we Aneti twese turamuzi Aneti uzi condition arimo n'isaruko mu mwatsi ko ko yaraje hano kukureba musuhuza bisanzwe ugahituza hanyuma kuki mwiza murekurana nimba nta kibazo ubibonamo kuki umbonye ugahita umurekura ntabwo ari uko mubonye nkahita murekura n'ubundi nari murekuye ni uko musuje najya kumurekura ugahita winjira ariko nari ariko reka tuvuge gutya ari nk'Aneti ukubonye ukora biriya bintu cyangwa ari umukunzi wawe ubonye biri kubaho wabifata gute umukunzi wanjye ntabwo azajya asuhuza abantu kuriya niko abantu b'inshuti zisanzwe babasuhuzanya mwahoberanye mwasinzire uzwaburaga gato ngo narote oya nibwo nari nyumusuhuza nuko ise winjira nkamurekura ntabwo twatindanye nta nari mujye wemera ikosa ryawe sinshaka kongera kubona Jide hano atari njye wamuhamagaye cyangwa ari aje kureba imikurano yanyu ngeze habi kabisa tewe kwinimba bikubabaje sori gusa njye numvaga kuba yaza hano mu rugo akansanga nkamusuhuza nta cyaha naba nkoze ko atamamagaye ko yasanze ntari ko atamamagaye ese ko hano yamaze kwisanzura yahageze mu rugo inshuro zose ni ko yageze aho nazongera kwisanzura kuko ndabona ubwisanzure bwarabaye bwinshi ugeze nawe muhoberana mugahumiriza mugasinzira mugatwarwa ubwiye nta hari habi bingana gute tuvuge wenda biriya nibyo mbashije kubona ni ukuri kw'imana ni ukuza bisanzwe nkamusuhuzana gusa nimba bikubabaje sori ntabwo bizongera nageza nzajya mupepera yicare nanjye nicare mupepera nse kumusuza ko mbonye bikubabaza ntabwo nzongera nyamara icyo utifurizwa gukorerwa hari nuko agikorera abandi kuba wabigize birebire ni nta guma nabigize birebire ntacyo ubu utari kunyereka Egide nawe ndamwibiki uramwibikiye se uzamukora kuma ufiteho ikibazo nyine nakubwenge mbabarira urushya ibintu Egide nazajya zanjye nzajya mupipira yicara yewe icyo nzaganira na Egide ndakize muri biremwa bitangaje inshuti zirahoberana zikanasinzira ariko nawe niba umuntu agusabye imbabazi ijya woroshya ibintu birangire twubahana uriya ni umuvandimwe wanjye Egide ni umuvandimwe wanjye narakubwiye ngo ikintu cyaba kuri Egide icyo ari cyo cyose cyanyafekta nase kumusuhuza bigutwaye ikigo aje niga nuko ndi kugusobanura sunyumve uje ari bwakiza ndi kumusuhuza mpita nkubona ni hari ubwo dusanze mu cyumba mbabwire iminsi bariye 40 ye mukomeze oya nabyo dukomezamo ngiye nkusabye imbabazi ntabwo nzongera kumusuhuza zajya mu kuboko cya mupeperi wikirirwa ubigira birebire ngo dutege indi minsi ntabwo nzongera kumusuhuza Yesu wambabariye wabiretse Yes Valensi Eh ndo mangiye gusinzira Eko aya masa reba niri zuba kwe Kana turi ubugari ewan ago ndumva nimba ari uguhaga nimba ari iki Ibintu nabyo ni fake Ugira gutya inzara yakwishe wahumva ntambaraga harya nabwo ahaga nabwo ugumba ntambaraga ubundi abantu turemye wewe wabyishe rase wari ubugari kumanywa umvaga ruko imbaraga ruzivane
Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Ako uzima uriya hari kintu utazi. Uzuburi kintu bita kubengwa sha. Kubengwa. Ose urabona ndi guseka nk'umuntu wabenzwe. Ungwa ni mfasha kuri. Eh? Muri ya reka kubwira. Nagiye mu masengero. Pasteur arandeba. Avuga uwo mwana ko umuntu ufite agahinda byagenze gute. Ndamubwira story y'umukobwa Mutesi yaranyanze ngo ibiki nibiki. Arambwira ngo buriya kukwanga kwa Mutesi. Genda ushimira imana kubera ko urumva byatone ibyo hari ufite ariko narakubwiraga naragukemangaga nungu uri kwihesha amahoro hoya ahubwo yarambiye ngo ngende nshimira imana kubera ko Mutesi ari bumbuza ndi mahirwe yaragiye kuza mu buzima bwanjye eh ubu rero impamvu ndi guseka ha sha ngo ko bavuga none eh ne dire umuntu ari ryamangahe ngo nzi guteretanga ibiki umva nahuye n'izuba urumva riramurikira rigera ku mutima wa mwijima wose Mutesi yashyizemo ngo wa uburagiye uba kaya tuvugana mwana na rero menye uko wavangiwe none se izo mwahuriye hemwa izo bakore bamwijuru smart inyuma smart mu mutima smart mu maraso ahantu hose undi smart urumva hari ukuntu uhura n'umuntu mu buzima bwawe Oya ubu rwose byo akora byose ko ni muri paradizo na uraho ngaho ongera ibiryo oya reka nkubwire kucyugira ibintu ntambara kwi nose kubigira intambara wowe nsubiye ni unaramusuhuje bisanzwe nso gusuhuzanya kitse ndi we ditimo buriya buryo hari umufashe wabikora nane ari iruhande rwawe ntabwo nabikora nite iruhande rwanjye exactly kukuzi neza yuko bitari byiza utarukwe kubikora wageje ugereza neto umwanya ukamuhereza agaciro akugema agaciro no kwenda ugiye ntambara ntazi n'impamvu wenda suri ko byabaye nzagenza nakuvugishije
ntago nta kintu kibazo na kimwe ndabibonamo pe sha nge mangwangayikiye namubyara wawe rwose mangwangayikiye ari ibintu mbona ukora nkabona ni ibinejeje cyo mba ndi obligé kubona bakubwira murakoze akura usigaye ukabya mana nje ukabya nge mangwangayikiye ndiriye abana bawe ndiriye abana bawe abana bawe ndabariye Je suis très strict. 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 Il y a des gens qui sont en train de se faire. Please, Rero. Je suis en train de se faire. Ok. Rumva, Imana est en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en train de se faire. Je suis en Il n'y a pas de problème. Nahuye n'umukobwa mwiza cyane twa Esther. Ni umwana mwiza aseka neza asa neza muri make. Sha. Nakubeshye rwose akora umutsi namushaka gahiki. Ntangiye kugira amaso yanjye asatemwa. Amaso yanjye nimara arebaga simbi. Oye, reka kwiha ibintu byo kwikina. Umwana mwahuye mwahuriye hehe? Ese umwana avuganye? Ese biva hehe? Bikaje ntuwe. Uri kubiye, wowe ndumva wagira ngo wabifashe nkaho uwo mukobwa twahuriye Kigali, reka da ari hano mu gasharo. Jamaye, fanya wewe wikaba. Inanga mu gasharo. Nta mukobwa none byongera ni umukobwa mwiza. Bose mbambase. Dore uwo twaje tuvuga ko ari mwiza. Nta mukobwa kwa Marita. Aho yigiriye Kigali. Uri kugendana abandi. Narapfunda ubutubere. Ngiye no urapfunda Mure, ajya kwishura, mure uwo mukobwa ninde. Amaso yawe rero nago yabashije kugeraho. Urumva, nahuye na Esther kuva twahura mu buzima bwanjye. Byose byarahindutse. Pe. Nakurakara nta mutima mubi, nta mushiha. Murakundana se? Iki? Murakundana. Urumva ikibazo uri kumbaza. Mese ubundi kwiki? Ni kuza kukubwira iki? Niba tudakundana reka nkwereke. Nawe izo ni inshuti yanjye. Wazanye ndetse ngitira akajije koko nkavuga ati umuntu arahamye akwiri mu sore nkawe umunyamakuru ukora kuri televiziyo barensi rwose shavari nta kintu nakwima nzamukwereka rwose umurebe upfa gutakoraho gusa ahubwo reka tugende andi se warumeze neza akazi birugenda nibaza wahereye nane wari guhera ubundi gusa kubira guhera aho nshaka aho numva hamangayikishije Kandi umuntu muzanshimira. Nuko zatuma ntagaruka hano. Ese nka buriya soso kubizi ko ari umusazi nka buriya yafashe akohereza neta kamubwira ati bimeze gutya na gutya. Naje yakora kuko nta mbigenzi tuba turi. Nibagije ibyo yakoze mbere. Uzaba byakugejeje. Hanga n'ijya ku watumye mwiyunga na soso niwe mwaragiranye beef. Je suis en train de faire point de fatigue pour que je ne me fasse pas de problème. Je suis en train de faire des messages. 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 Ongira kazi bimeze bite rero kazi karawe nyine kubamvanga vanze ngira nyine hari abakiriya bari kuboneka se hari yego ko nsubiza sitabishaka kuko ngubujije gukururana na soso umbe ya mudi yawe yindi yasura yawe yinda panyi fine noneho rero tukwiye kujya muri iyo mudu ariko nawe wanyumvi Na confié ma chambre. Et je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des
ariko nari nakurakariye ariko ubu ngubu sava byaheza akunizeye ko atanuzajya kugira neti ngo yinyinaye nge na namwe mubwiye ariko mbo ndashaka kunyumva